Ariko mwana wa, umuntu arapfa, ariko iyo yasize imbuto kuri ino si, ntabura uwo asigira ikintu. Neza neza, udutoki, inzara, ni sogokuru wawe pepepe. Buriya uzi ukuntu ise wa Ngoga ari mwiza? Nagize ibyago sinanamubona nibura ngo tube twaraganiriye. Ntimwaganiriye, ariko mwana wanjye twaraganiriye. Ubu ni ukuvuga ko umugabo wanjye ibyo twaganiraga ushobora kubiganira nawe bikakugirira akamaro, bikakubaka. Hasi wenda iyo mba naraganiriye nawe, wasanga nari kuba nishimye kano kanya. Oya, humura, n'ubundi urishimye. Nyogoko, reka nkubwize ukuri, ntabwo nishimye pe, ntabwo nishimye habe na gato. Ni ibiki? Mba nibaza, ese nibura mu gihe uzaba utakiriho hari undi muntu nibura uzankunda nkishima? Wowe iyo turi kumwe mba numva mfite ubuzima, ariko iyo mvuye hano nkagenda ubuzima buhita bubura. Hari umuntu uzankunda nibura nkumva icyanga cy'urukundo gikwiriye? Kuko iyo ndi mu rugo hari ukuntu mama mfata, hari ukuntu. Niwe muntu wari ukwiye kumpereza urukundo rwa nyarwo, kuko niwe wanyibyariye. Basi nimba mama wambyaye atankunda ngo anyereke urukundo, ubu hari undi muntu uzaturuka ahandi, umwana w'abandi, akaza akankunda bigashoboka? Ubu rero wenda n'ibyo uba wishyiramo ntabwo yakwanga, ariko nkubwire mwana wawe, niwitonda mu rushako, ntuhubuke, ugatwaza buke buke, ukiga ku muntu uko ateye, ari byo ukagera n'iwabo, ukarambagiza iwabo, ukareba uko bateye, uzahura n'ugukunda kandi agukundwa akazi pe. Ariko nawe ubigiremo uruhare, ntabwo azagukundwa akaza nawe utamukundwakaje. Nyogoko, reka nkubwize ukuri, none ibyo bintu by'inkundo byo nta nubwo nkibyumva, no kubitekereza nsigaye numva ntabishaka. Nkibaza ni mama wambyaye mu nda, hazaturuka hari umukobwa w'igitsina gore aza nkunda kuruta ukuntu mama yankunze? Nako nta nubwo yigeze anagerageza no kunkunda. Imirimo yose baramvunisha, iyo ngiye kurya aba ari intonganya, aba ari ukuntuka. Reka nkubwize ukuri pe, mba numva nta n'umwana nshaka kuzana ku isi ngo anyure mu buzima nk'ubwo nanyuzemo. Mwana wanjye, wiheranwa n'agahinda, witwarwa n'uko ubibona ab'isi bakugenje. Humura, Imana muri kumwe. Ikindi, ntabwo ariko bizahora. Umunyarwanda kera yigeze abyara umwana amwita "Siko bizahora". Nawe rero ntabwo ariko bizahora, ibihe bizahinduka. Wishime. Niwe wenyine mfite unkunda pe. Mwana wa, nguhaye umugisha wa kibyeyi, uzabyara wororoke, ubyare kobwa na hungu, ukundwe, ukundwakaze, bagukundwakaze, ariko nawe uzabigiremo uruhare, ukunde kandi ukundwakaze. Mwana wanjye, nzi ko uri umunyamugisha, nzi ko uri umunyamahirwe, nzi ko uzatera igishyimbo kimwe kikera umufuka. Ibi bintu mbikwaturiyeho nka nyogokuru wawe. Murakoze cyane, nyogokuru. Nuko. Bisaba uri kwisa umwana wa mama. Mbo mwana, ni bya bindi uzi, ni bya bindi uzi. Ubwo se uvuye kunyuza aha ngaha amasahani? Ntabwo barakunogonora. Reka nkubwire. Ni izina ry'Imana biri hafi. Ni ukuvuga ngo iyo ndyamye mba nzi ngo ntabwo buri buke. Niba papa bose bashatse muri ubu buryo bwanjye ariko babayeho, nta makuru mfite. Iyo ndyamye mba nzi ngo ntabwo buri buke, nabona bukeye mwana isi noneho buriya Ntabwo ibintu bwira. byanyobeye neza neza neza. Nanjye nawe ndimo navuye hariya kuri butike ya ruguru. Hari utuntu nagiye kurebayo nuko ntanatubonye. Bisaba ngo kujya hirya kuri kaburimbo. Ruguru ruguru ruguru. Yego. Hariya hatubirana kure, dukeneye iduka rinini hano Ni rifite ukuri ibintu pe. byose. Natwe bijya bitugora kuko nk'iyo umuntu afite ikintu runaka gisa nkaho gifatika, hano ntabwo ukibona. Ntabwo apfa kukibona. Bisaba kugenda cyane pe. Nuko n'abantu reka nyure hano ndebe ko umerewe. Reka banakugira impungenge. Sha, birumvikana nyine nk'inshuti yawe, kuko ni nako byanagenda dukubitanye nanjye buriya, ahubwo nta nubwo uba uhansanze. Nuko nari mvuye hariya ifungana kandi nongeye nsubireyo, hari ibiti pe barimo barasa, nanjye ndimo ndaseha. Harimo n'amarasa igiti, nanjye ndi kubiseha. Ubu rero nuko dukubita nyine nsa nkaho ngeze aha ngaha n'aha ngaha. Ni n'akaramukiyemo nkarimo naho. Se shaka kundeba muhungu we, bijyanye n'ibya bindi, ariko nyine noneho byanyobeye. Noneho uko biri kose nanjye umunsi nari kukureba, uyu munsi nari kukureba. Erega. Ngoga bisa nkaho umaze kurambirwa. Bisa nkaho umaze kurambirwa, ndabona ngiye kuzomoka urugo Komoka urugo kandi. nkaruvamo. Komoka kandi. Oya. Uri kwahukana. Reka nkwereke. Yego. Ibyo kwitonda bivemo. Urumva? Yego. Ndabizi ko bizakugora kubishyira mu bikorwa. Yego. Ariko kuriya rimwe azazamuka, uzamunkubita urushyi uru rumwe gusa. Rumwe gusa. Ntuzashyiremo urwa kabiri. Urabivuze mpita mbishushanya hano mukubise, uzi ko yahita agica. Oya. Rumwe gusa. Rumwe ntakigwa mu mariga. Rumwe. Rumwe. Asaye nubona azamutse yongeye umusubizemo urundi. Wenda isi. Ebyiri. Ebyiri ebyiri. Asobanura ko amazi atari yayandi. Yego. None icyo gihe nibwo uzabona niba koko ari inshinzi ari inshege. Yego. Kuko nubona akomeje kugira gutyo usanga uruti we ngo gusa nakwica, sibyo? Ariko izo zingahe nazigize? Izi ebyiri eshatu wazimuhaye. Aha. Kabisa avuga ati isaba arankubise. Byibura nawe byize ku musozi hiruka avuga ati ndakubiswe. Ntabwo yakwiruka. Ndakubiswe. Ntabwo aziruka. Yihagararaho. Bivuze mpita mbishushanya naramukubise, nkahita mwongera undi, nkahita mwongera urundi, maze ya maso ameze nk'ay'umutubu bakandagiye. Gusa Ese ariko nijoro we. nanone ari nk'ibishoboka ugatanga nk'umugabo kabisa, hakagira nk'umuntu uhari wenda gutuka akubwira nk'ibyo bintu. Yego. Ku buryo byibura avuga ati Hari nk'umuntu azinye se ngo mbe kuruta gutongana. Ari nka kwa kundi tuba turi kumwe. Yego. Akazamuka kwa kundi akikora bya bintu. Kwa kundi cyo yagiye kureba mwene wabo. Ehe, nawe nzabanza ndijombe mbona ariko wa mugore we. Yego. Urumva ko ibi ngibi ukora umugabo wawe akujya mu mantuza mu makuru, urumva ibyo bintu ari byo utuka umugabo ngo nimba kandi None namwasa izo shyi zibiri nziza nziza ko nanjye niyizi. Akatureba ko twamufatanyije. Oya. Uriya mugore ni mubi. Oya. Nishinze. Ntacyo, icyo gihe azaba ati n'uwaza yavuga ati abagabo babiri bagiye kukubita bimeze bite? Bimeze bite? Urumva? Kandi abantu bose barakuzi. Rwose. Iyo bakubonye barambona. Ni ukuri. Bambona bakakubona. Noneho rero buriya oya, anarakabije, niyo umugabo yaba ari wo mutunze, niyo waba ari wo mutunze ari umugabo wawe, ntabwo bamusebereza imbere y'abantu. Oya, arahagera akarengera. Njya mwihanganira inshuro nyinshi, nkavuga nti reka nihangane, wenda ejo birakemuka, ariko bikanga, bikanga, bikanga. Ese umukobwa w'amadudu biya bigukora areba? Madudu ntabyasi. Vuba Madudu yaje tuhita tugerageza nk'abana bakuru. Yewe, ndareba nk'abana, Madudu ni umwana. Namenya iyi nkuru y'uko mpora ndwana nyina, nawe azashinga urugo rwe yumve ko nawe ugomba gushinga nk'uko nyina ashinga. Ariko reka nkubwire, uzamunshumitire izo nki izi. Ebyiri. Izo zirahagije. Zirahagije. Izo nzazimucumita. Ubundi kabisa. Akira papa wanjye, ndakwemera ni ukuri. Tuzarebe. Uraho Ngoga, amakuru y'iminsi? Umugore se ari aho n'abana? Natwe turi aho, akavura karagwa ariko n'umucyo ukaza. Mbehe muri make ikirere ni cyiza rwose. Hanyuma se ko mbashaka abana ba? Oya muzazana. Yegoko yegoko yegoko. Iyo washatse nawe n'umwana wanjye ntabwo aba agomba guhezwa mu kiganiro nagirana nawe. Yego. Sawa rero mugire umunsi mwiza, ubwo ndabategereje. Ariko rero ntimuzantenguye. Nuko urakoze. Bigenze gute? Rero mama iyo mpamagaye kuriya buriya ndamwubaha cyane. Agize ikibazo kimeze gute se? Uzi ko buriya ashobora no kumbwira ngo uryama hariya ngo utsibure nkaryama. Tujye kure, tujye kumureba. Oya nta kibazo. Namwe ngo nta kibazo ngo arashaka njye na madamu. Ubwo bakecuru ntiwamenye ibyo urasanga atabuze nk'utuntu nakajya kwereka. Ngashaka n'igitonore dore hari abahinze mbere barejeje. Ako se akagwamagana madamu. Si uko se? Akora ashaka kutubwira byanze bikunze. Wa mungu wawe se aracyajyayo? Harakoze kuba kari yagarutseyo wenda kumwe agenda akararayo. Oya kurara se ni ikibazo. Twishyiremo ko nta kibazo gihari. Nta kibazo gihari. Ariko rero uvuze wa muhungu wanjye Mugisha se? Buriya njya nkumbura nyina cyane. Nkumbura Gloria, nkamukumbura nkongera nkamukumbura. Erega buriya bisaba umugore wanjye yagiye kare. Yagiye kare agenda ntaye namenya, ntaye namubonaho ikosa rye na rimwe. Agenda tutari twavugana nabi. Yaranyubahaga, yarankundaga. Buriya Gloria natwe inshuti z'urugo kumwikoramo byaratunaniye kugira ngo twumve nk'umukesha, twiyumve nk'umukesha byaratugora cyane. Umudamu wahoraga yishimye, atari kumenya ngo abajwe n'iki, yahoraga aseka. Iyo nabazaga nje kureba numvaga ko n'ubundi nazaga nisanga nkakandagira numva nta kibazo, naba nta komanga nta giki, ariko ubu ngubu nzi nkaguma hanze bizazira. Gloria rero natwe nk'abaturanyi yaratubabaje cyane, yagiye kare. Gloria kuki wagiye? Kuki wagiye? None nabyo byihorere rero. Byihorere gusa nyine buriya niko Imana yabishatse. Reka dushime Imana ko yamutwaye kandi ikamutwara tukimuvuga neza, kandi ndizera ko yamwicaje ari kuruhuka kandi arakureba na Mugisha we aramureba. Biriya byose bibaho ku mugambi w'Imana kandi komera ngoga. Buriya rero Mugisha mbona uburyo yitonda, mbona ukuntu Mugisha atishima, nkahita ntekereza ko icyo kintu yaba akizi. Kumenya ko nyina yapfuye se? Oya ntacyo azi wenda. Oya ntabyo azi. Abyo amubwiye se? Oya. Ba nyirasenge se ibyo yamubwiye? Si ntabyo yamubwiye, ntabwo. Umukecuru se byamubwiye? Kwaba ari ukumwangiza erega, kwaba ari ukumwangiza akiri mutoya. Uriya gusa nanone amaze gukura. Ubu amaze gukura nyine. Yamaze gukura, buriya yabibwiwe n'abandi bantu. Oya, aramutse abizi yaba yarakibi, buriya yaba yarabikomoje. Eka da, burya yabimenye nawe wabimenye, ndetse n'uriya nyina nawe yamenya ko yagize iki, ko yabimenye. Wari ntabyo aramenya, gusa muzashake ukuntu muzamuganiriza. Amaze kuba umusore, nasigaye mbubona dukunda kubitana nka nawe yarasoretse. Yarasoretse. Yasigaye azamukana amabido abiri adashyize no hasi, paka kuva hasi kuzamuka. Gusa uriya mwana ni umukozi. Ni umukozi, ariko biriya bizamugira umugabo. Bizamugira umugabo. Bisaba Oui. Reka ndebe icyo uriya mukecuru ambwira. Bo gerayo, nubwo guhamagaye kuri kose hari ikibazo. Buriya kiba gihari. Wagerayo murebe, kandi nanjye ngende ngume se y'ibiti, nyabona sinarutahamo ntagiye. Ariko se kandi nawe, ariko ujye uba umugabo, umwana, ujye uba umugabo. Ariko mwongere mbigusubiremo, umunsi umitira inkizi ebyiri zigororotse ziryoshye, uzarebe. Kubita imfubyi. Uzarebe. Sawa, genda n'inshuti yanjye. Sawa sawa. None se mama, ko waduhamagaye kubagaho, ni amahoro? Tuje tutarwambaye. Erega nari mbakumbuye. Nari mbakumbuye nyine. Umubyeyi hari igihe yicara akumva akumbuye abana, ukumva ntubakumbuye byo kuvuga kuri telefone, ukumva ukeneye kubabona amaso ku maso. Natwe tuba tugukumbuye erega, uretse ko iyo haje no guhamagara burya umuntu atekereza ibindi. Mwese ni amahoro? Turi aho mukeye. Amakuru yawe se umeze ute, ko ndeba utishimye? Ngaho nta kibazo. Oya, ntikikabe, kandi kizajya kinabaho mujye mwicara mukiganireho birangije. Rero bana naricaye ndatekereza, ibi bintu mbitekereje nk'amajoro nk'abiri cyangwa atatu. Ndicara ndavuga nti abana banjye ngomba kubagira inama. Hari ukuntu umuntu akomeza kubika ikintu akanagisazana, ari byo hakaba igihe umuntu avamo umwuka atarasobanuye. Abana banyu bamaze gukura, barakuze. Turashima Imana pe. Ni ugushima Imana ibakurije, ariko mukanashima Imana kuba mugihumeka, ariko mukagerageza no kuba mwabwira abana ukuri. Dore bakuze, ejo bazaba bashatse, ejo abantu bo kuri uyu musozi urabizi ko bamwe bagira utugambo, bazabajya mu matwi bababwire icyo ibintu nk'ibyo. Rero iyo umwana yumvisha amagambo hanze bimutera agahinda n'intimba, ariko iyo wamuteguye umwana amaze gukura, amaze kwiga, nta kimuhungabanya. Njye numva mwazasobanurira abana, cyane cyane Mugisha, cyane cyane iyo niwe mvuga, mukamusobanurira uko byagenze. Wasanga n'ubabizi ashobora kubimenya akagira agahinda, ashobora kubimenya yajya kureba akavuga ati ariko uriya ntabwo ari data, uriya ntabwo ari mama wacu, koko nkwiye kuba narabuze umubyeyi, ndi uruhinja mbyara, uwitwa data ntambwire ko nabuze mama, uwitwa mama wacu ntambwire. Urumva urubanza mufite? Iki kintu mujya mugitekereza? Niko mama Mugisha, ujya wicara ukabitekerezaho? Urabizi, iyo ni intambara ikomeye. Umwana imyaka agejeje nibyo yakabaye azi ukuri, ariko umuntu atekereza akabura ahantu yabihera pe. Yakuriye mu maboko ya nyina wabo nibyo, ariko byanze bikunze tugomba no kubimubwira akabimenya. Wamugana kugira ngo azabikure ahandi. Ubu rero muricayeho ngo wasanga abizi. Abantu bo kuri uyu musozi niyo banabivuga ntabwo twabyita ubujajwe. Hari ukuntu umwana aganira n'iwabo, bakavuga ku kintu, yajya ku ishuri agahura na wa wundi, aho biriwe ku ishuri bakina umupira, aho baje kwicara wenda baganira bakaba babivugaho. Iki kintu ko cyazamubabaza, mwakiganirije abantu? Mu cyangwa twabikora dute? Reka njyewe rero igitekerezo mfite, reka tuzabimubwire twese uko turi batatu. Byibura impamvu nzamubwira bizamugora kuyumva, ariko n'ubu hari nawe ugasongamo ukamubwira impamvu wenda tutayimubwiye, icyo gihe wenda azarushaho kubyumva. Nawe ni mukuru erega aratekereza, abona byinshi cyangwa yabonye byinshi. Nshobora kubona namubwiye nabi, cyangwa se Mukesha nawe akaba yateshwa ukamubwira nabi. Erega nyina wabo iyo amubwiye nabi si ukumwanga, ntabwo ari ukumwanga kugira ngo nyine, azavemo umuntu ariko w'umugabo. icyo gihe we ashobora kugira ngo ni Ntabwo urwango umwanga we. mwana wa. Icyo kintu numva atari cyo. Niyo weya nibyo nanjye nzarisongamo, mubwire ko twanze ko ahungabana, twanze ko abura amahoro. Igihe kirageze ko amaze kuba mukuru, arize, ararangije, nibyo. Njyewe ndumva ari inzira nziza, kandi urakoze kudukebura. Njyewe rwose nari narabuze uburyo nabimubwira.